Narabibonye. Wegeranye n'umuntu bita WMD. Yego, bagiye gutangira ibishanga. Ariko noneho ahangaha umuntu mwese uwicaye hejuru ni umujene bita Gabi. Big up kuri Gabi. Ntazi ko Gabi. Mweretse gato, ku bantu mutazi gift atanze, reka mbereke amafaranga igura. Si batweretse. Kandi bagiye kubereka barabashyira ibishanga mbareba. Ah, tujye mu bishanga. Mwakomeje muvuga umwuka. Ah. Izo itari. Okay. Ayo se nangahe mu buzima busanzwe? Nawe ararwa. Uretse gato. Mbwiza ukuri ki ubwenge bakomeje gutandukana nabwo kuva kare. Ariko Sha, bakomeje kubwanga pe. Imbavu zanjye. Imbavu zacu uyu munsi. Umva. Ko Nyagasani. Mbega. Mwarebye? Ngasoma neza. Uretse gato, soma. Njye sinabimenya ariko si Kimwe nawe yohereza Amadolari. Uretse gato. Uretse gato. Nyine mu Nangahe? buzima busanzwe nangahe? Soma. Nyine ndi kubona 3, 9, 6. Wambwa we. Reba Soma hasi. hasi. Mu buzima busanzwe ngenda $790. Menya agaciro kayo, iyi mibare Zariya yawe. mafaranga ariyo wabwanga. $790 we peti. Bashyira ibipasa kuri pano. Ego ko yo. Ego ko ese ki ubwenge bwawe bukomeje gutandukana nabwo pe. Rata Kim, bereke ko urenze nawe yohereze. Oya, ni ukuvuga ngo ni amadolari angahe mu manyarwanda ni angahe? Nibatubwiye natwe tuyitange. Oya. Bereke ko umurenze. Ni mumbwira aya mafaranga yaciye igikuba njyewe nkube. Period. Muramwumva? Twabakuyeho cya gihe. Gift twa hato na hato. Noneho twese. Godfather clock it. Urumva? Kim arayohereza. Nta na rata niba amakoko zigiye bambe, ariko nyine tubesere, njyewe ibintu ndi kubabaza biri sérieux. 1M ntabwo birenze. Imbavu zacu bazishyura uyu munsi. Ndapfuye, ndapfuye. Kimu, Kimu, Kimu. Kim erega yakomeje kwitandukanya n'ubwenge, yavuze ati Universal kitaje hano muri screen. Eh? Ndababaye ko cya Universal sha kitaje muri screen nanjye mpari hejuru. Kizana se. Ukizane katufata. Urakeka? Uragishyira hano muri screen kwa kundi kiba. Of course ndabikora, of course ndabikora. Ariko Umva biransaba. Ndahirirwa nigishaka kize saa sita z'amanywa. Abona saa moya zigeze. Njyewe nyohereze noneho. Uravuze ngo? Tugeze buhagaze. Niba nk'igift njyewe nyohereze. Urabeshya. Ntubeshye se, ni munyongerere mbohereze. Naguforowinze ucyohereje ahandi. Uretse gato turebe Yvonne. Umufana winze Kim. Njyewe nyohereze. Uretse gato mu mutinge mic zanyu. Yvonne. Bakora inshuti. Yvonne, twumvikane, muri Amerika mureke gato. Ariko si iri shyano ko rivuye nk'iri gushya mu nda? Muri Kenya bakuruze uyu, muri Kenya ageze baramurora kuvuga uyu ni ubuzima bagiye muri Kenya. 1 million is crazy. Numiwe Ni ko. heza we. Mutinga mic yawe gato, mutinga mic yawe gato, uretse gato Yvonne. Oui. Kagahigo nk'umuganga, nka dogiteri, sibyo? Mm. Kuri TikTok manura. Nakubwiye ngo njye ni mu mezi gift nanjye nzamuke nk'abandi, njye nyohereze. Ntabwo turi kumva icyo ushaka kuvuga. Ngo? Noreka bwayo. No, I'm saying nanjye ni mumpe gift njye nyohereze mbereke ko ndenze. Tuguhe gift? Ushaka gift zimeze gute? No, simbona ko njye uri hasi. Okay, hanyuma urahita wohereza. Okay, mwese hano uretse gato tumugeze ku 1000 turebe uyu mukobwa atwaye. Ndetse nyohereze. Urahita wohereza TikTok. Urayima. Yes. Uretse gato, uretse gato. Iki gikorwa. Abantu uretse gato, mugeze uyu mukobwa ku 1000. Abantu mwese mumugeze ku 1000. 1000 nyohereze. Gift ntarimanukireho gusa. Manuka hano ndakwereka. Nyohereze mbereke. Uretse gato. Umva, nayaguhereza. Uretse gato, ndahita muboro. Babasikaminze. Uretse gato. Kukuyeho Jenny none. Uretse gato, byoroshye. Erega hano intambara ni intambara, tugende gake. Wiseka, wiseka, nta gisekeje. No, ntabwo ari muri ndi guseka. I was watching video. Bagiye Banyarwanda, Banyarwandakazi, uyu mukobwa mugeze ku 1000. Yeah, let's go. Hanyuma ndahita kaze nta mwanya kuri TikTok, kangusetingira intare, kangushyirireho gift uri buvaneho, kamvaneho goro zindi zose. Njyewe ndabaha, ndabatamo. Uburetse, don't play with us. Show me who you are. Ndashaka ushyireho challenge. Reba kuri goro nshyizeho gift imwe gusa, 1000 cyageze. Uretse gato, 1000 cyageze. Watujye kuri dogiteri, twumvikane. Kanda hejuru kuri goro, act like a lady, uhagarare abakobwa nk'uko zabikoze.